karibu nanone ku gasusuruko TV turabasuhuje tubifuriza amahoro y'Imana aho muri hose ngiye ugasuhuza nitwa Josiane Iradukunda ngiye kubereka uyu munsi uburyo ushobora gukoramo amandazi ariko nabemereye ko nzabereka shape zitandukanye z'uburyo wa forme zitandukanye wakoramo amandazi ubwo ngiye kubereka rero indi ndatekereza ari shape ya kabiri ngiye kubereka uburyo wayakoramo ubwo muze gukurikirana neza murebe aho utarakanda subscribe ikande tugiye gutangira ibikoresho ndi buse kwifashisha ndaza gukoresha ifarini murayibona ndaza gukoresha amata y'igihwagari ndaza gukoresha n'amata murabona mu jug ndaza gukoresha n'amagi atanu ndakoreshamo pakimaya ariyo y'ingenzi cyane ku mandazi kugira ngo aze kuza koroha ndakoresha isukari ndaza gukoreshamo na breba ndumva ari ibyo ngibyo ndi buze kwifashisha nta mazi ndi bushyiremo ni ibi bikoresho mubona hano ndi buze gukoresha byonyine ibyo ndi buze kwifashisha reka rero dutangire mbereke uburyo njyewe mbitegura Nshyizemo ibiko bitatu bya pakimaya kubera ko nshaka kuza gukora amandazi yoroshye araba yoroshye cyane nshyizemo ibiko bitatu bya pakimaya tugiye gushyiramo n'isukari hari abantu bakunda kumbaza kantite y'isukari bashyira mu mandazi byaterwa n'iyo wumva ushaka cyangwa se ukunda bitewe n'impamvu zawe bwite kubera ko buri wese aba afite impamvu ze bwite hari n'utayishyiramo ubwo byaterwa n'uko wumva ubishaka tugiye gushyiramo amavuta makeya kugira ngo ifarini yacu ye kuza kudufata ku ntoki mu gihe turaba turi kuvanga amavuta makeya kugira ngo nze kubivangira hamwe ngiye guhita mbishyiranamo n'amagi turashyiramo na breba breba turashyiramo ikiyiko kimwe ariko utanayifite wanakora iki ni icya kabiri katurekeremo ibyo biyiko bibiri ariko udafite breba nongere bisubiremo wakora nta kibazo ntabwo byatuma amandazi yawe ataba amandazi ngo nuko utashyizemo breba gushyiramo noneho ya mata yacu naho navanzemo kandi gasukari gakeya muri kubibona ko ntabwo iri gufata ku muntu cyane murabibona hari igihe umuntu aponda ifarini akasa nabi cyane ariko aya mavuta twashyizemo y'ubuto atuma ifarini itagufataho cyane kandi n'icyo ukoreyemo kikaba gifite isuku murabibone nk'ibase kuyoza ntibigoye ntabwo byakugora ngo ni ukubera ko wayipondeyemo gushyiramo rero nawe turiya tuvuta tukagufasha
ushobora kuba wibazaga uburyo aya mandazi akorwamo. Urahafata aho yafataniye ukamenya neza ko uhahuje habaye nk'ahandi, ubundi ntago hari n'utundi dukoresha umuntu ashobora kwifashisha, ariko tuba tubereka uburyo ushobora kurikora rikaba rimeze neza uri mu rugo. Urabona twashyizemo n'udutoya two kumviraho uko ameze. Twaretse ahindura ibara cyane. Ariko utabikunda wareka ukayakuramo utari yahindura ibara gusa. Mwakoze kubana natwe rero bakunzi b'Agasusuruko TV. Murabona uko twabiteguye, amandazi yacu ameze neza, aranaryoshye cyane. Muri kumva ko turimo turayarya, twatangiye kuyarya kare. Rero mwakoze kubana natwe, araryoshye cyane cyane cyane. Namwe mwabitegura mukumva uburyo bimeze neza. Turaza no kunywesha no ku mata, ufite inshyushyu wanywa, ufite akaji twaberetse uko ushobora gukora ji ya marakuja, ji ya wotameloni, tuzabereka n'izindi ji y'umwembe n'izindi nyinshi. Rero mwakoze kubana natwe, utarakanda subscribe, kanda subscribe, tugira ibiganiro byiza. Kandi nk'uko muba mubibona, ntabwo tuba twanze gushyiraho ibyo guteka buri munsi, ahubwo kugira ngo tubavangire n'ibindi, mutakomeza kubona ikiganiro kimwe gusa kikabarambira. Komeze muduhe ibitekerezo byanyu, turabashimiye mwese aho muri. Imana ibarinde. Mwari kumwe na Josiane Iradukunda. Bye.